Ntukansetse. Ariko nubwo turi guseka, umva, uramutse ubikora nkaza uretse kunjijisha chéri, uramutse ubikora nkazagufata, urabizi ko njye ndakara nabi. Si ubona ibyo we? Ha? Umva chéri, ntukajya wizera amagambo, sibyo? Ntabwo nabikora, urabizi turi inshuti, urabizi twarabanye. Ubwo rero ntabwo Nshobora nabikora kuba pe. utanzi babe, gusa nyine nsanze unca inyuma ku mugabo wanjye, sha umva, no kukwica nakwica pe, ni ukuri nakwica neza ugashiramo umwuka. Umva, ntabwo nabikora, urabizi turi inshuti kandi tuganira byinshi, twararuhanye. Ubwo rero umugabo wawe ntabwo namutwara. Nese ko numva abantu ariko birirwa bavuga? Abantu ni abantu, kandi abantu bavuga ibyo bashaka. None se kamubaza, ejo bundi nza nkasanga yaje hano ntaraza, ko urabona urimo uramureba icyoroshye nk'aho hari ahandi hantu gusa ngo ntabwo yigeze. Yari aje kugusura, noneho ko utari uhari mbamuhaye karibu. Wasanga se ndi mu turimo twanjye, usanga twicaranye. Ntabwo nyine ari kumureba. Oya, ntabwo nari mbyitayeho, ahubwo ashaka afite umugabo mwiza. Nawe warabibonye. Nziza cyane, umugabo mwiza pe. Nawe ubundi ntabwo nagushima. Ubwo rero wabibonye ko mfite umugabo mwiza, ukaba ubizi neza ko ari umugabo wanjye. Ndabizi. Ndamutse nkusanganye nawe, ubucuti bwahita burangira. Oya, Ugahita ntabwo byaba chéri, ntabwo byaba, nubwo nanjye ntarabona uwanjye, ariko mfite mu icyizere gihe ko utarabona azaza. uwawe ntaribi. Reka rero tugende, ndabona turi gutinda usanga abandi bana, ariko nyine tu tware neza kuri chéri wanjye. Ubundi man, hariya ibintu byose aba ari fresh. Umva rero mwana, sibyo? Ugomba mbona ntazi. Man, njyewe sinzi ukuntu amanigga y'iki gihe asigaye ateye. Kuki Niba se asigaye man? arya ibitoki Gute? bakanyerera mu kanwa, niba anyerera mu gifu, niba anyerera mu bwonko, ngiye kuguha ibanga, mana. Bimeze gute? Y'isi n'ijuru, ngiye kuguha ikintu Bimeze gute, bita musaza? ibanga. Ntabwo uzabivuga. Reka, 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 ubunze nk'abavandimwe tubana mu gipangu, urumva ibyo bintu ntatinyuka. Ko ndeba nkakubonamo amagambo, ntabyo uzavuga. Musaza, nyizera, ibyo bintu ntabwo urumva. Ngiye kuguha ibanga nanjye, nubwo ntazi ahantu ryavuye, ariko ibanga uzagenda uribike, urimire, mana y'isi. Oya, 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 ntabwo narimena, ntabwo narimena. Ndabivuga, ndimo ndabivuga, agahinda gahita kazamuka mu muhogo kakagera ku munwa. Ndabibona agahinda bifitanye rwose, ntabwo ibyo bintu Njyewe nubwo ngiye kubikubwira, nsa nk'uwabyibagiwe, ntabwo mbyibuka neza. Cyane, ntabwo ibyo urumva ntabwo nakuvamo. Wa muhungu w'inzobe ujya uzana, uramuzi, uteretana na ka gakona rw'urukobwa rurerure? Wa mutipe ni w'ibogari. W'ibogari, ndamuzi. Wa muhungu aca inyuma chéri we, yewe. Afu ese none wambwiraga man? Uriya aca inyuma chéri we, bose bose bose, ararambika hasi. Iryo ni ryo banga ry'ingoro uri kumbwira man, ni ntazamena. Si bya bindi ndabivuze, ubwo ugiye kubivuga cyane. Wapi, ntabwo ibyo, ntabwo nzirirwa ndagusezera. Uza byumvishe, yaterura akanaga inyuma y'urukuta. Ntabwo ibyo ntabwo. Njyewe namubwira yuko kuva navuka ntaravuga. Musaza, amenye ibyanjye, ubwo ibyo bintu nakwirirwa mbimubwira ngo bimarire iki musaza? Ako mbona nkureba nkabona ufite Reka, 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 ahubwo iryo banga ryo ntabwo nakwirirwa ndimena man. Ntabwo uzarimenya. Reka, reka, reka. Kariya gahungu gakunda gusamba. Ese bari kumabona kaza hano, nibyo kaba kajemo? Buri gihe uko aje hano abaje gusambana. Yigize imashini. Twagira ngo ni rwa ni ya mashini ikunja amabati, ariko abantu Ubu baje kurasa amaturu hano tu. Abantu bagira umugongo, bagira umugongo we. Niyo mpamvu man nsigaye mbona agenda nkuwahitamye ukuntu Kuki uriya muhungu agiye kuzicwa n'ubusambanyi koko? Sa musaza. Bite byanyu se? Muraho, muraho. Ese kuri aho watanze iki, wahaye ikimana? Musaza, ko Wose utabwira umugambo nabi. wari ufite se basi? Yewe. Uretse gato. Yewe, najya- Nyabuna mushuti wanjye, ngwino tu. Uzi ko kuva navuka ntaravuga. Ubu se uri guhumeka, nta n'isoni? Ubundi ngufashe gutyo ugomba guhita umira umwuka, ntugire no kuvuga, urabyumva neza? Ngwino hano nawe. Umugongo wa mana hasi nkawe kazi. Reba indeshyo yawe, indeshyo ni n'inzira ijya muri toilette, ariko ubugambo bwakunze uri. Musaza, none kuri mu kunywa Oya, ntabwo nari mpari. Uzi ko wahita ubizira byose, buriya wahita ujya mu cyaha cyiwe. Ni gute mujya kwica mukavuga umuntu? Avuze iki? Oya, gutuma umugabo nkawe Numvishije. uvuga ibiki? Ah, ndeba mu maso, uvuga ibiki? Ni iki man? Uvuga ibiki? Wigeze wumva mvuga iki? Birakureba si ibyo mwavuga? Oya, wigeze wumva mvuga iki? Reka rero mbanze mubwire. Ibi nsanze muri kuvuga muri babiri, urakunyumva neza? Wumvisha mwiki? Ngiye. Nyine wumvisha mwiki? Ntabwo wambera telekomande, ubyitondere. Mhm. Ubu nahita nkubuza umwuka wo kujya kunsubiza uretse, ariko kugira Musaza, urimo kunyiyongoza. Duhangane se. Dukandane. Oya, Nkurwanure hasi se? None se nyine kuki uri kurwanya, urashaka kurwanya n'amagambo nsanze muri kumvuga ubundi mazina? Ariko nyine wibigiye, umusaza, wibigiye. Kamubwiza ukuri, nudahamagara kariya gahungu ndahita narura igifu cyawe cyangwa amaso mpite nyakuramo nyatamire. Ayo se wigeze wumva avuga iki nyine ko ahise? Ariko bita gahamagare Gasumuni, Gasumuni izane, Gasumuni izane. Ariko ko abana bakiriza n'abuzukuru bate muri kuvuga ikintu. Gasumuni, ngwino hano, reka kunemu nakumvaga. Ntabwo mwari muri kuganira muvuga muri kumva, ntabwo mwari muri kumva. Wigeze wumva ijwi ryawe, izina ryawe? Ubundi amatwi yawe arumva uvuniyemo ibiti. Ubwo uri kumbaza noneho ibyo wigeze? Ariko ubundi uragira ngo umanze ngugorore. Mugiye kungira. Ngwino hano, shaka kujya, ngendo, ngwino hano. Kungira. Ceceka se nyine, ceceka. Ibyo nsanze uri kuvuga wabikuye? Njyewe? Njyewe? Umva rero mbabwire mwa bahungu, sibyo? Ni muri urubyiruko muri kwihemukira cyane kubera amagambo mufite. Muzakora iki se ubwo ngubwo? Reka nigendere, noneho nimbyumva umugore wanjye we nzagutamira mpite nkumira bunguri, kandi wowe nzatuma ureshya na telefone ukireshya. Sinakubwiye ya magambo yawe? Ese umusaza, hari undi nayabwiye se? Mbega umunsi, ni amateka, ni amateka. Ubundi bagira bavuga mu Gifaransa, uracyumva se? Baravuga ngo "C'est une date inoubliable", urabyumva neza? Iki ni igihe ntazibagirwa mu buzima bwanjye kugeza mpfuye. Niko bivuze? Nicyo bivuga. Byari biryoshye. Cyane rwose, uzi ko wagira ngo koko, ariko uretse ko nari ndi kwiba, ubundi sinagakwiye kujya muhamagara hano buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri uko Thomas agiye ku kazi. Ariko nyine nanone ni ngombwa ko uzaga ku nshuti yanjye. Ubundi inshuti yawe yabibwirwa n'iki? Reka nanjye ni inshuti yanjye kubera ko ni umugore wanjye. Kandi ikindi nawe wibuke ko Nyine chéri, reka tuzajye duhurira ahandi ubutaha. Uzabivuga ko. Chéri, kumara rwose ni amagambo ahabarika. Aha nta muntu ugira amagambo n'uyu n'umwe, bose bagira gutya ngo. Nyine ariko ndagukunda kandi ubikora neza, reka tuzajye duhurira ahandi. Si cyo si mubwira chéri, ubundi wowe ntabwo ubizi, urumva ibintu byose mu rugo najya kugira. Nyine niba ufite umukiriya wawe. Wikoraho! Oya, reka mbanze ngusobanurire, ariko se kandi ntushake kundusha umujinya, tuza. Noneho nakubwiye Ngusobanurire. mu kirere. Wambwiye? Nakubwiye ko wenda ko ngufatanye nawe. None wafashe ndi gukora iki? Wafashe ndi gukora iki? Wafashe ndi gukora iki? Oya. Wafashe ndi Chéri, gukora chéri, iki da? chéri, je t'en prie, chéri, chéri. Urabona ko mu buriri turimo? Wowe chéri, chéri. Asanze avuye douche, nta nubwo arinjira mu nzu. Nta nubwo arinjira mu nzu. Udusanga duhagaze aha. Noneho kiri kuvuga ngo uba wumva. Mba numva nyine ari kumubwira ukuntu mba mwiyumva. Ukuntu nyine ukunda, nanjye ndi kumubwira ngo muzajya mvuye douche, ari urabona sinahagaze imbere y'umuryango, nawe ntigakiza. Mureba mugasanga njyewe birabyateze. Ntabwo uri tête vide, chéri. Ariko ntabwo bitwaye. Tête vide, ma tête. Ni ukuri, ntabwo mubeshya, ntabwo nabibwira. Baba nzajya. Ariko chéri, uko bitaje, chéri, ase wirwana ase amahane kuko chéri akora kumubwira. Wavuye mu nzu. Reka nkubwire, oya, nta bintu twari turimo, nta bintu twari turimo, nta bintu twari turimo. Mwa buhungu mwe, ndabazi. Sindangare ko zitavuga. Urabaziye uburaya bwawe gusa, ubundi wamburanye iki ku buryo ujya kuri kano gashinze? Ariko se nyuma yo kuwujegeza ushaka no kuwukuraho wowe? Ubundi wagufata nk'akana yanjye. Ukuntu nashatse Ubundi ikibuno. nzawukuremo umwuka. Nashatse imigozi yo kuniga. Ubundi ubu ni ibiciro rwamamaza aha ngaha ubundi. Ahubwo urabishaka he? Wazayica ubundi umuntu akayimara ukayigeza Gusa aho waba unsigiye iki se wowe? Ubundi tuyimazishe. Hanyuma se wishaka iki? Aho usubire rero kumureba, ihute. Ndamurebesha iki se ko warimennye? Mwe narimena se, ubwo ntararikuramo. Ariko se Kizi ukuremo ibifuti bibona ubuneye umujinya. Hanyuma umujinya nyine utumye urimena, ngaho nzajya nkurebesha iki? Ubundi tusohoka ntabwo ugenda. Ahangaha.